Ndabasuhuje kandi mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza. Turi ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatandatu, umwaka w'2026. Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha RIB rwerekanye abantu umunani bakekwaho kwica abantu batandatu. Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha RIB rwerekanye cyangwa se rweretse itangazamakuru abantu umunani bakekwaho kwica abantu batandatu mu ntangiriro z'uyu mwaka mu karere ka Bugesera, n'ibara ry'umutuku. Niba ari ubwa mbere ugeze ahangaha, reba neza ku ijambo "subscribe", urikandeho, ubundi tujye tubana mu nkuru tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Aba bakekwaho ubwicanyi bafatiwe mu mirenge ya Rweru, Gashora, Mayange, Ngeruka, Kamabuye na Ntarama yo mu karere ka Bugesera, aho iperereza rigikomeje kugira ngo hamenyekane uruhare rwa buri wese muri ibyo byaha. Ibi byatangajwe n'umuvugizi w'Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha RIB, Dr Murangira B Thierry, kuri uyu wa 19 Kamena 2026, mu gikorwa cyabereye kuri sitasiyo ya RIB ya Nyamata, cyari kigamije kuganira n'abaturage ku ngingo zitandukanye zijyanye no gukumira ibyaha no kubungabunga umutekano. Dr Murangira B Thierry yagize ati: "Mu minsi yashize twagiye twakira ibirego ndetse tugakora iperereza ku byaha by'ubwicanyi mwumvise mu ntangiriro y'umwaka mu karere ka Bugesera, abantu bagera kuri batandatu bishwe. Bariya bantu umunani mubona barakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwabo. Zimwe mu mpamvu zagaragaye zateje urupfu harimo amakimbirane yo mu ngo, cyane cyane ashingiye ku mitungo, gufuha hagati y'abashakanye ndetse n'ubusinzi. Nyuma rero hakazamo no kwihanira, kandi ibyo byose ntabwo byemewe." Dr Murangira B Thierry yibukije ko ubwicanyi buri mu byaha bikomeye kandi buhanwa n'amategeko y'u Rwanda. Yagize ati: "Ubwicanyi ni icyaha gihanwa n'ingingo 107 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Abo bakekwaho ibi byaha nibabihamwa n'inkiko bashobora guhanishwa igifungo cya burundu." Yasabye abaturage kwirinda kwihanira no kudakoreshwa n'uburakari, ahubwo bakagana inzego zibishinzwe igihe bagize ikibazo. Ati: "Turasaba abantu kutagwa mu cyaha cyo kwihanira. Uwishe umuntu wese mu Rwanda, uko byagenda kose, amaherezo arafatwa kandi agashyikirizwa ubutabera." Umuvugizi w'Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha RIB, Dr Murangira B Thierry, yanagarutse ku kibazo cy'ababyeyi n'abarezi bagaragara ku mbuga nkoranyambaga baha abana ibihano bibabaza umubiri, ashimangira ko ibyo bitemewe n'amategeko. Yagize ati: "Hari ababyeyi n'abarezi tumaze iminsi tubona baha abana babo ibihano biremereye. Turabibutsa ko bitemewe n'amategeko." Yanasobanuye ko kandi gukubita umwana ibipfunsi, inshyi, inkoni, umukandara, kumukurura amatwi, kumuha inkonji cyangwa imigeri, kimwe n'ibindi bihano bibangamira uburenganzira bwe bihanwa n'amategeko. Dr Murangira yanagarutse ku mashusho akunze gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga agaragaza abantu bakubita, aho yanenze umuco wo gufata amashusho no kuyasangiza abandi aho gutabara uwahohotewe cyangwa se uri mu kaga. Yagize ati: "Mu minsi ishize mwabonye ku mbuga nkoranyambaga amashusho y'abagore bakubita abagabo. Hari abatekereza ko ababikora badakurikiranwa, ariko si byo. Igitangaje ni uko abantu babona umuntu ahohoterwa bagafata amashusho bakayasakaza aho gutabara. Ese ubumuntu bwagiye hehe?" Aya ni amagambo y'umuvugizi wa RIB, Dr Murangira B Thierry, yakomeje yibaza. Yongeye kwibutsa abaturage ko gutanga amakuru ku byaha binyuze ku mbuga nkoranyambaga bidasimbura gutanga ikirego mu nzego zibishinzwe, kuko iperereza rikorerwa mu ibanga kugira ngo ritange umusaruro. Yasabye kandi abakoresha imbuga nkoranyambaga kuzifashisha mu buryo bwubaka, birinda ibikorwa byo gusebanya, guhohotera abandi cyangwa gukwirakwiza amakuru ashobora guteza ikibazo. Si ibyo gusa kandi, hari n'amatelefone agiye atandukanye beretse cyangwa se bagaruje uyu munsi, yagiye ashyikirizwa abari bayibwe. Ngira ngo ni igikorwa cyiza rero, dukomeze no gushimira Leta yacu y'ubumwe. Hanyuma kandi nanjye nsoreza ahangaha, mbashimire, mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza na wikendi nziza. Uyu munsi turi kuwa gatanu, nakwifuriza wikendi nziza. Imana ikomeze ikugire neza kandi Imana ikomeze iguhire mu byo ukora byose. Byari byo, dusubire mu biganiro byacu biri imbere.